Vugana n'umuntu murebana ariko. Turebane mu maso duhuze imboni. Huze imboni nanjye ariko. Iki subaye iki? Nese ko nta nkweto zawe mfite. Jordan yanjye se warayimpaye nyine. Nukuri kwimana uwo mujyi wa Jordan ntabwo ari nawugera. Mubonye uvuga Kampala na Mirembe. Wowe uravuga Kampala na Mirembe aha turi kwa Museveni. Ariko mana nyumvira nuko kubanga n'icyo nshaka huko. Ndagushaka akamunani. Gatware. Uribuka neza ko akamunani ari ubugingo bwawe se? Mana we basi kansubiza. Dodan! Karam. Dodan! Karam. Vuga cyane, vuga nkuko ndi kuvuga. Dodan! Karam. Dodan! Karam. Ninde ukubwiye kumena amatwi? Ako se umusirikare nona. Ninde ukubwiye kumena amatwi? Mana we. Uretse gato nukanyimyoza ariko turi kuvuga. Ninde ukubwiye kumena amatwi? Nawe. Nawe urabyibwirije. Mana. Ako kumenyera ko niko kandi bita akazarawana. Kuri sante. Kuri sante. Kumana. Imana iri hehe? Ubaka kanyerera ikintu kinzanye mu maso cacika. Cyangwa uyu mutwe maze ngugire ushyire muri scrap. Banga wabaye iki koko? Utangiye kuba umunyabwenge. Ngaho rero shikama nkubwire icyo nabaye n'icyabinteye. Mana we. Ceceka. Sinkazwe ngo uvuge Imana. Ariko Imana urayizi wowe. Ivuze nongera agahinda Doda. Yarantereranye. Nyine bimenye ko yagutereranye. Nakabaye ugutabara ariko ngiye kukurangiza. Mana we. Ase banga wabaye iki? Umva ikintu kinzanye angahe imbere yawe Doda. Wo mu mazi. Ntabwo nyirije ari wo mu mazi. Ibyo nagiye mbivamo niho yanyambitse ceceka. Vugana nawe turebana. Cyangwa mfata igikano mpaka nsoze kuvuga. Mana akubagozi kuri mukunyero ku rupfu. Uri kureba? Nkoro. Banga ko kunyegeza kuri mu kumahamura. Bino bicaye ubonye reka nkwibwire. Ndi mfitanye isano n'icyuma bita Banet urayizi? Ufuruma sindagoretse. Inkuru ya Banet urayizi? Inshuti nziza sha. Banet se ni ikibaza cyane we niki wabona ari intwaro. Urumogi. Utumye ntangira inkuru ya nyayo none. Akirakoresha na mugo. Ceceka narakubwiye ngo ako kamenyero ko singa shaka mu maso yanjye no mu matwi yanjye. Ariko ubundi Doda mukure ku isi akazi kawe utagakoze. Ako si uko. Ndakubaza ceceka. Nsubiza icyo mubajije. Mukure ku isi akazi kawe utagakoze. Kuki ushaka ko nkumerera nabi? Kuki ushaka kugira ngo nsubize mu gukora amaraso uzi kuri kunsubiza mu ishyamba? Doda ntiwambabariye koko. Ubu ngiye mu ntara. Tega amatwi nkubwire inshuti nziza rero. Inshuti nziza bita Baneti. Imwe yantabaye ku rugamba abantu 1600. Uri kubyumva neza? Cyo kuri wo mwe n'urumogi ndabyumva. Doda nukoze ishyano. Iri nshuti nziza mvuga ni iyi ngiyi. Iyi niyo bita Baneti Doda. Mana we. Nizere ko isumenya uwundi we noneho. Tega amatwi tujye mu nkuru ya nyayo. Mainland, Greenland, Forest House. Iki kintu cyo aricyo. Aho ngaho nta hantu narwaniye. Ngwana n'abanzi b'igihugu ndetse n'abanzi b'inshuti zanjye. Sibyo? Aka kamero ni agashuti keza. Niba mbona nandukana nako, ngendana nako ahantu hose. Nakubwiye ngo kandi uko ingabi 1600. Urazana umunwa munini aha ngaha. Ngiye afande yaramamagaye ati yes sir. Banga puri hehe? Nitamubwira ngo njyewe nibereye ku kibuga cy'indege, nari ndi guterura utwuma. Urumva? Caceka ntuzakore ku ngofero ya afande bangapi. Mtoto mzuri kutoka kwa Mpavire wowe. Kufika kagugu urashaka kumukinisha. Ntuzankinishe. Teri isari. Wabitojwe nande ibyo ngibyo? Wabitojwe nande? Wabitojwe nande? Nta musirikare uturunga imirizo. Uri kunyumva? Uri kunyumva? Amateka ya Baneti rero niyo yangize ubundi we. Yatumye ngira ubugome. Nta muntu nizera kurusha aka kantu. Uri kunyumva? N'abakurabyagamo inkweto. Nakoze ku mubiri wako. Ibaze kuba wambaye inkweto gutyo yambaye ingata nshinga mu mita nkuramo. Inkweto ikavamo. Ariko mana we, ako banga reka kubigira ibyanyabyo. Ni ibyanyabyo kuko nibyo nanyuzemo ntabwo nivuga amateka y'undi. Mimi bangapi ninjiye mu kigo cya gisirikare nuruka inyuma ku burinzi akari kari bita nkarya. Akari kabiri munsi nanone mita nakuraho mita ngera kwa panze umutekano burinzi. Narabajije nikadogo ninde wakupanze ku burinzi uri cyogugu gutya. Aramwe ngo dore nguriya naciye nkuraho amatwi njugunya. Ariko mana uri kunyumva neza. Ndaje none ngende ndebye hejuru muri tawa. Tawa urayizi? Wa muntu arashaho ameze nk'uwipari. Ibyo nabibonye muri filime ya Rambo. Ugiye kubakarambura kuko warebye filime ya Rambo. Ceceka. Ceceka sinkavuga ngo uvuga kucumbabaza. Ushaka ko ngwemukire sambaye inkweto yanjye. Uri kumva neza ageze mu kigo ikintu cyabaye. Nahise ntangira gusanza. Nese kurimo kunsanza. Ibi byari nk'urugero. Ngaho ibaze mbigize ibyanyabyo. Nta kibazo mbwira inkuru. Uteze amatwi? Ntacyo urabona. Ndashaka utega amatwi nyumve neza. Ni ukuvuga ngo namaze kuva muri tawa hejuru maze kumanura utwari turimo twose. Na tawa mitanyika bamitanyika icyo bita C4. Kiba giturika ngo boom. Uri kubyumva none uri gukurikira inkuru sha. Ndangije noneho mvuye muri tawa mpita manuka njya kuba ari ku burinzi bose, ndashwanyaguze nakuramo ingoto ngashyira hanze, ijisho hanze rindeba, umunwa kubeta mfunga, funga umunwa, funga umunwa. Ni gutyo byagenze, niko nguko. Uranyumva neza? Ndababaza none icyo nshaka murakizi. Uraho icyo tuzi afande banga. Ko niki cyatumye wica abantu 1600? Icyo nicyo ngiye kukubwira. Barumbwiye mfite amatsiko. Imirambo yabaye myinshi kubera akantu kamwe gusa. Agaki. Urashaka kukamenya? Nyereka ko ufite amatsiko. Menshi. Ndakubwiye unyegera se. Kanyanduzi ndashaba severe mugirinda. Ntabwo muteri pasi nkatwe. Banza untwinge amatwi se. Yego. Yewe nagiye kubona mu telefone iramamagaye. Sinzi icyo cyabwiye afande wanjye ko ngiye kujya guhiga abantu banjyanira agatungo. Njye ndi umukunzi w'inyamaswa. Ipusi yanjye yari yarabwaguye. Akana kayo gahita kerekeza ngo mu kigo cyacu nakorera akabuze. Ndahamagara impande n'impande, impande n'impande, habura uwambwira ngo akana k'ipusi yawe karanga. Nibwo nahise mvuga none urabizi njyewe ngiye gutera. Afande ahita ahamagara direkite, mpita mwitaba ni yesa. Narakaye n'ubushinja bwinshi cyane. Arambaza ngo bimeze bite kujya gutera. Ninjye ngomba kujya gutera ikigo kiri mu ishyamba hariya iriya mitwe yitwaje intwaro yantwariye ipusi. Afande araseka cyane. Ipusi ntatuma ukora ayo marorerwa. Uzi ko byazatugiraho ingaruka. Ndamubwira na afande ibyo uvuga narabyumvaga, ariko aka kanya mfunze amatwi, umwuka wanjye ndawugabanyije. Ceceka ntuncure umwuka kandi. Uranyumva neza? Mbese bira ku murongo. Mbazo wa mbere umusirikare. Njye simbatinya. Ese wabaye iki? Si iki? Umujinya ufite. Umujinya mfite ni ipusi yanjye yari yarabuze. Ituma nkora amabara. Uriko ceceka. Sinzongera kuvuga ngo uvuke we. Ntaguhekenya. Ntaguhekenya. Wewe ko ntaguhekenya? None se kutambaza ngo maze kubona ipusi yanjye nakoze iki? Wakoze ibiki se none? Nibyo ngiye kukubwira. Tega amatwi none ubu ngubu ndi muri story nziza. Maze kubona ipusi yanjye nahise mera ku murongo. Yadi yose ya gisirikare. Nanjye kwitega za C4, grenade, imisumari, nzembe, supaguru mu byo kunywa. Naguhemukira. Ceceka. Ndangije none maze kubona ko ibisasu byose byabaye activated. Subiramo. Activated. Activated. Ntago nize ba. Subiramo. Subiramo. Bifatega uri kwishuri subiremo. Subiramo. Njye narishuriyemo maternelle. Activated. Nitarangira kujya nuritsa nitaye. Activated injiji. Activated nyoko. Mana we. Ndangije guturitsa no sasa. Mitanangira kujya nce mu ishyamba agapusi kanjye gafite gucya ndi kukagaza. Yego. Ngize protomant. Mbabarira. Kubura wowe civilian. Yego. Ujya wumvira ratasha. Kutambaza icyabaye maze kugera mu ishyamba. Nabimenye n'ibiyobyabwenge wari wanyweye. Kayobera mu cyuma cyanjye. Cicika nkubwire we. Urumva we nyoko. Maze kugira hanze no sasa. Igisimba icyitwa intare, inzoka, igitarangwe, ingwe, isha, byose byarameraga ngo bigahita bibana. Uranyumva neza? Ko ako kanya bikimara kubona afande yasamagara, direct ndamubanira. Arambwira ngo afande bangapi? Jenerali w'ingabo zo mu mazi no mu kirere. Turakwirukanye ako kanya. Aha, aho niho wabereye desata. Ndabimenye noneho. Tawe. Ubundi we wivuyemo. Uzi ibintu ukoze? Mwana we. Akazi ko kugira ngo nkiriremo ndabona nzagapfira. Kandi ntabwo narekera kuvuga nyiri muzima. Genda ntabwo uzi gahunda bafashe ukubita ugahita uhinduka ikiragi. Niko agasaza. Ninde ukubwiye ngo ugaruke hano? Muracyaho. Ninde ukubwiye ngo ugaruke hano? Akose kazuga gumaho iki ibeshyu hindukira mu muri kunda kubaga imitsi y'ikibuno. Kandi bavuga ko ikibuno gikomeretse kitajya gikira. Wowe nta muntu ujya uyobera hano. Kandi ndi sedu. Usedu kwa ndayobora. Uyobora nde? Umwebwe. Hano ni mu kihe gihugu? Hano ni mu cyugu cyigenga. Narakubwiye ngo wagasaza we. Iyo umuntu akinye nanjye akinjiramo hano ntagavamo hano. None we nakugira imuva muri muzima. None utangiye kunsumbura. Siko bimeze? Ninde ugoye amakuru ko turimo hano? Narabigerageje kubishakisha nari nabibonye. Hanyuma rero kuva narakubabariye ukagarukamo hano niki gihe cyawe cyo gupfa. N'undi munsi narakubwiye ngo nagukubita nkakwica. Nubona kuri hanze y'igipangu naho ni iwanjye. Aha. Ntabwo uyobora hano. Kandi ikindi Unteye umujinya. Haye ngo isedo. Reka nze mugire Macedoine. Ngo? Macedoine. Niki kikuzanye hano?